nakuze numva muri njye kiniye kumva umuntu wambwira ngo mwana wanjye niba hari ikintu gikomeye kibaho ku isi kubaho udafite uwakumva cyangwa wakwitaho Yesu umigiduha urukundo inshuti n'imiryango zitaduha yambwira abantu ngo iyo uri guca mu ntambara zikomeye uramenye ntukivovote kuko muri izo ntambara umuntu aba ari gucamo hahishemo umugambi w'Imana Hallelujah. Iyo barusobanukiye ko umwanzi ufite ari igihe reka tubasuhuze mwese badukurikiye muri uyu mwanya n'iby'igiciro gikomeye kuba turi kumwe namwe ndi kuzo Emmy tubana keshi mu bigano bitandukanye mu kigano kihu muri uyu munsi nabwo turi kumwe n'umukozi w'Imana n'umugabo w'Imana Imana yateguye kugira ngo agire byinshi byo gusangiza keshi nyankunda kubwira ngo twe turi umuronko banyuza mu butumwa ariko bafite ubutumwa Imana yabahaye nyirizina iyo mpamvu rero tuba tugira umugisha natwe tuvuga ngo n'iby'agaciro Wewe wakoze subscribe ndagushimiye Imana iguhe umugisha. Wowe utarayikora uyikore kugira ngo dusangire byinshi by'umumaro. Hanyuma ikiyongeyeho kandi niba ukunze iki kiganiro ukore like. Share kugira ngo iryo turo ryawe nawe ritange. Munyemere tubanze dusenge. Data turagushimye kuri umugeye imbabazi. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya w'icyubahiro. Ni umwanya twese twubashye kuko uravuga kandi ukavugira mu bantu waremye. Mugaragu wawe ntaba ari we ahubwo aba ari we muri wowe kugira ngo akore byinshi by'ubutwari ugiye gucisha muri we benshi badukurikiye muri uyu mwanya waho umugisha umuntu wese urebye iyi video umuho umugisha kuko afasha umwanya we kugira ngo akurikire ubutumwa bugiye gutambuka natwe dushigikire kugira ngo ibyo dutambutsa cyangwa ibica muri twe kugira ngo bigere kuri benshi bibare by'umumaro twe ntitwakwishoboresha byose twagezeho ntitwabigezeho kuko twakiranutse uri data watweretse imbabazi zawe n'ubuntu bwawe icyubahiro kibi cyawe uyu mwanya tugiye kumara mu izina rya Yesu Kristo amen reka tukwakire mukozi w'Imana ubitwa nde nitwa Rukunde Manuel Rukunde Manuel eh sengera mu itorero rya Pentecoste mu Rwanda ADEPR ADEPR wakijijwe ryari papa gukizwa kwanjye urugendo rwo gukizwa ubuzima busanzwe navukiye icyangugu mvukira mu kare ka Nyamasheke mu bigutu hano hamanikiye umwuka wera bwa mbere nakire Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye mfata icyemezo nyacyo 2012 2012 yego ariko nari naravukiye umuryango ukijijwe ariko ku bwanjye igihe nafashe icyemezo ni muri 2012 2012 ni vuba Niki cyatumye ufata umwanzuro rero guhamagarwa kwanjye nahamagare mu mubabaro mu mubabaro mu mubabaro yo umuhamagaro wanjye ni mu mubabaro muri rya jambo Yesu yavuze ngo mwese abantu barushye nabaremerewe nabaremerewe muze musange ndabaruhura hari abantu bahamagarwa kubwi ibyaha wenda bavuga ngo bakizwe ariko nge si cyo kintu cyatumye nkizwa kuko nkuko mbikubwiye navukiye cyangwa ngo mvuka mu muryango w'abasore batatu ngo niko navuga cy'abahungu ndakura ariko umubabaro wanjye navuga nakuriwe mu cyangwa yatumye nkizwa cyane ntabwo nge nagize amahirwe na make yo kugira umubyeyi wanjye n'umwe umubyeyi wawe n'umwe umubyeyi wanjye n'umwe wabuze ukiri muto nababuze nkiri muto kubw'amateka y'igihugu cyacu ku mezi atatu ntago ari kubw'amateka y'igihugu ni kubwo numva mbwirwa cyane ko ntanabizi cyane nabyakiriye gutyo mbwirwa ko mama wanjye yapfuye yishwe n'uburozi mbibwirwa gutyo
Pole sana. Duca muhe bikomeye birumvikana. Ariko muri uwo mubabaro wose ubundi nyambwira abantu ngo agahinda cyangwa ari kigisho ngira kivuga ngo imbaraga z'ibyishimo zikomoka mu mubabaro. Imbaraga z'ibyishimo, imbaraga z'ibyishimo zikomoka mu mubabaro. Zikomoka mu mubabaro. Amen. Iyo uzavuga ibikomeye Imana igucisha mu bikomeye. Iyo uzahumuriza abakomeye ni ngombwa Imana igucishe mu bikomeye. Emmanuel rero cyane ko nuko warunshokoje ariko si igihe cy'uwamya no kugira ngo gatowenda abantu tujye kuvugana ku ijambo rito. Imana ashimye ko ishyira ku mutima wanjye bamenye wenda uwo ndiwe. Ni byiza rwose amatsiko y'ibyanjye. Emmanuel rero mwayo mezi atatu njya mbwira abantu ngo ubupfubyi ntago bujya busigana n'inzara, ntago busigana no kwambara ubusa, ntago busigana no kwiga nabi. Kandi umuntu wese nkunda namwaturaho kugirwa umugisha n'Imana, Imana ikamo igahazurame ababyeyi be. Rero uko nagiraga umwete narizwe ano musaza wandeze itwa Sebiguregerasi mu Karere ka Nyamasheke, nabwo nza kuba imfubyi bwa kabiri n'uwo wandiraga nawe aza kwitaba Imana. Hari ijambo rijya rimpumuriza, ijambo Dawidi yanditse bice byaho 46:17, haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Amen. Kugira ngo abanyanga bakireba mwari kuko wite ko ntabaye ukamara umubabaro. Amen. Zanimone kitestari. Icyama uyu muntu dukurikiye ku ihumure ntakure cyane habaho. Amen. Imana itakura umuntu kandi hirya y'izo mbaraga ziri kukurwanya, hirya yawo bantu bakuvugana, hirya y'ubwo buzima bubi hari Imana igimara umubabaro. Haleluya. Ufite humure kweri. Emi Clame, ubuzima bubaho Banyarwanda bajya kunda kubivuga neza ngo akabura ntikaboneke. Cha, ibyo pe nokuri. Aha ku ihumure navuga ko nibwo bwa mbere. Navuga ibintu kuko abantu benshi nta bibaye ngombwa wenda ku muntu bivugaho gato cyane ko mfite urugendo rw'ubuzima. Nokuri. Ariko njyewe nahamagare mu mubabaro. Mu mubabaro nari ndimo bagashinda gakomeye kwiheba. Habyishije cy'ubuzima nkumva nakiyahura. Nkumva igisubizo cy'ubuzima nkumva wenda nukugira nabi. Kuko byari gushoboka ko nagombaga no kwamaye bobo. Ariko numva ijwi ry'Imana. Hari pasiteri nkunda cyane ushobora no kumuzi. Atubira umushumba mwiza Pastor Kanezio. Aho ngaho icyangugu tuza kwimuka umuryango ngeza kwimukira mu Ruhango. Tumaze kwimukira mu Ruhango nanjye nza kuza hano i Kigali kubwa impamvu zo gushaka akazi no gushaka imibereho. Ariko niba hari ikintu nabonye ku isi, umuntu w'Imana ararinzwe. Haleluya. Byashoboka ko imiryango itagukurikirana, byashoboka ko inshuti zitagukurikirana, byashoboka ko aho wavukiye nta muntu umwe wakwitaho. Ariko nifuje guhumuriza uyu muntu uri kutureba.
no kuri kwimana ntabwo nzi ikintu imana cyatumye ishima ko kano kanya nicara ku ikamera ibyo nari naje wenda ku murimo w'imana mu byo usanzwe ntago natekereza ko hano nari kwajya ariko imana ishimwe ko aka kanya inejejwe nuko nicara hano hari umuntu dukurikiye ushobora kuba yumva yakiyahura hari umuntu dukurikiye ashobora kuba yumva nta mibereho hari umuntu dukurikiye ashobora kuba yumva nta muntu umwe wamwitaho ariko reka mubwira akantu gatoya muri uwo mubabaro uri gucamo Frank yabivuze neza aririmba ngo amarirurira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ubuzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ubuzima bwawe destande kire for the star amen nigeze mfata igihe kimwe ndasenga ndavuga ngo mana iyaba narigeze n'umugisha nkabona n'umusazi wambwira ngo mwana wanjye nakuze numva muri njye nkeneye kumva umuntu wambwira ngo mwana wanjye guhera ku mezi atatu nawe ugura byumva ndakura ngirwa umugisha nyine umusaza arandera twasibwira girasi akimara kundera namutwazaga bible kujya gusenga akambwira ngo mwana wanjye ati nubwo turi kumwe ariko igihe kimwe kizagira ngo ucike kibaza impamvu abimbwira yarangiza akampeza birango nyigundire akambwira ngo ntaby'ubutunzi mfite naguha ariko uzakunda ijambo haleluya kuko ngo mu ijambo habamo ubuzima mu ijambo habamo imbaraga amen mu ijambo habamo kubaho mu ijambo habamo gukomera kandi mu ijambo habamo imiryango mu ijambo habamo kongera kwegerwa n'Imana bidasanzwe Imana ishimwe ubumwe bwawe burakomeye abavandimwe icyo gihe baba bari he abavandimwe nabura byumva njyewe ni njye wakiriwe mu muryango barandera abandi bo bahise bajya reka mbivuge mu kinyarwanda nyacyo bahise bajya kuba niba navuga ngo ni ugushakisha kujya kurererwa ahandi kuko bari bakuze ati ni njye wagombaga wari wakiriwe nyine abandi ni mugende mujya mwarakuze ugiye kwirwanaho ubwo harimo ijambo rikomeye mwarakuze niba hari ikintu gikomeye kibaho ku isi kubaho udafite uwakumva cyangwa wakwitaho ariko Imana Yesu Kristo niwe muhosa w'abantu bose barira haleluya niyo nshuti itagihana haleluya nawe icyampa muvandimwe ubu dukurikije sinza ahantu herereye ariko kimara gufungura iyi video uhawe andi mahirwe yo kugira ngo ukire kandi wumve ko Imana ishoboye byose umusaza akamfata akambwira ngo tukunda gusenga naramukundaga cyane kuko niwandeze mu gakiza gato mu rugo rugendo rw'ubuzima nari nkubwiye ngo umuhamagaro wanjye akomotse mu wabaro deka mbivuge mu ijambo rimwe muri uwo mubabaro habayeho gupfa Imana ingarura mu buzima upfa uyu uri kureba urapfa kuko ubwenge bwawe ntibwatekerezaga ariko umuryango wate wabavugaga ko napfuye umuryango warakubitse ntago bambitse okay ahubwo nagiye muri koma ariko twari turi kumwe avuga ko napfuye ndwaye aranabyandika pe abitangariza ahandi ngo rukundo yapfuye ubwo ni ubuhamya bw'uburwayi bw'umubabaro si cyo nagambiriye
nari ngambire kubwira uyu muntu imbaraga z'ibyishimo zikomoka mu mubabaro igitumye ntangaza aya makuru gato no kumukaweranyemeje ko hari umuntu uzadukurikira kandi uzakurikira bino butumwa warugeze kuri etapi yo kumva yakiyahura yarageze kuri etapi yo kumva yaranze umuryango yaranze abantu bose ariko reka mubwire ijambo rimwe imana hejuru y'abakubabaza hejuru y'abakubwira nabi hejuru kubura akazi hejuru yo kuba mayibobo hejuru kutabona icyo kurya hari imbaraga z'imana hari imana ikiza hari imana yomora ibikomere ntago kuba mvuga guhamagarwa kwanjye ntabwo ari igisobanuro cy'uko nari nkeneye ngo abantu arakize oya ahubwo icyo nungutse nge kirusha abandi gitumye mvuga aka kantu nuko ubuzima bwanjye bwose nabayeho ndakijijwe ntabwo narigeze mbona amahoro y'umutima ntabwo nari narigeze mbona ibyishimo reka nkubwira akantu gato emi aho umuntu utarakubwiye pole imana ikivuga ijambo ryitwa pole haleluya umuntu utakubwira humura yesu n'ujya uduheza infection yesu n'ujya uduha urukundo inshuti n'imiryango zitaduha yesu n'ujya uduhumuriza tugeze hanze tugiye kwiheba haleluya my last for my kitesta yesu ni wenyine ujya uduhumuriza akabana natwe mu bibazo no mu rupfu twara kubonye kristo imana amen nababajwe n'umubiri kugera kuri etape numva ganje wembwira imana ngo mpana wambabarukanye icyurira narwari gitwe abantu bamwe barahasi pasa ku matransferenje chb butare kwa muganga babuze indwara ntari gushobora guhumeka meze nabi cyane njambwira abantu ngo iyo uri guca mu ntambara zikomeye uramenye ntukivovote kuko muri izo ntambara umuntu aba ari gucamo hahishemo umugambi w'imana haleluya kubabazwa kwawe kuhangayika kwawe kuvugwa nabi kwawe gusebwa kwawe gutabwa n'imiryango kurogwa kwawe hayo hospo tetosikele nemande gestafo bene estifole mande kesta jeni wodre mikele stade hahishemo umugambi w'imana kwa yosefu twabivuga igiti katubana gitoya ubwo bene se bamwatse bakamuta mu rwobo bakamugirira nabi ariko ntibari bazi ko azaba umwami wari uzi ko umuntu ashobora kukwica uhagaze wenda agashyiraho n'umusaraba akarangiza yibwira ko ugiye gupfa cyangwa yibwira ko ubuzima bwawe bwarangiye ariko aho hantu hahishe umugambi w'imana ijambo ndiho ntaza kujya kure ni ijambo riri muri zaburi 86:17 haraba ngo utwereke ikimenyetso cyiza haleluya amina kugira ngo abanzi bacu bakirebe bamwari uwiteka kumara umubabaro urugo rwawe birashoboka kuba kenshi wumva waruvamo bitewe n'umubabaro ufite abana barakunaniye yewe ntibinakwiye na titire witwa umukozi imana evangeliste ba profete n'abandi ariko mushuti muvandimwe uwiteka akumara umubabaro ufite akwereka ikimenyetso cy'ibyiza akwereka ikimenyetso cy'ibyiza humura takure habaho imana itakure umuntu nibyo nari ndi kubwira muvandimwe wanjye nagumye bivuga cyane kugira ngo imana ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abantu bakurebe bamware kandi ubiteka kumara umubabaro imana ishimwe na yarabimbajije neza uburyo umuhamagaro wanjye kugira ngo nkunde gusenga no kubwiriza ubutumwa bwiza byakomotse mu mubabaro ndetse ngirwa n'icyizere ijwi ry'Imana riba muri njye rimenyesha ko misiyo kurokoka kwanjye kubaho kwanjye ari uko nkwiriye kuvuga ubutumwa kubwiriza kubana n'Imana rero rukundo mu buzima bw'ubupfubyi mu buzima bw'umubabaro mu buzima bwo kusonza mu buzima bugiye bukakaye niho imana yagiye inyemera ikambwira ngo rukundo ukwiriye
gutambutsa ubutumwa kuko mu mubabaro wawe harimo byinshi bizakomeza abandi harimo byinshi bizahumuriza abandi rero ese Imana yakuvugishaga icyo gihe yaragusuraga nyine akubwira ngo hari ibyo uza ubuzi muri muracamo hari abandi uzabiha ibahumurize cyane Imana yaransuraga ikabimenyesha kuko ngiwe nasugwaga mu buryo buteye butandukanye mu buryo bwo mu nzozi n'ijwi ry'Imana nararyumvaga kandi ahandi Imana akundaga kunsura Imana yakunze kunsurira nubundi mu buryo bw'abahanuzi abahanuzi basaga bakamenyesha amakuru y'Imana ishakaho nibwo go nange rero kubwanje naje no kugira igenda nabyanga kuko ntago numvaga nkunze ibintu byo kubwiza no guhanura ariko Imana yemera kunshisha mu ishuri ry'ubuzima bw'umubabaro w'uburwayi kugira ngo igiye nk'iki nemere kuvuga ubutumwa bw'Imana kugira ngo nemere kuvuga ubutumwa bw'Imana rero Imana yemeye kunshisha nubundi mu ishuri ry'umubabaro w'uburwayi ndaremba ngira kuri etape yo gupfa ukiri na mutoya nari nkiri mutoya nari nkiri mutoya rwose ariko Imana muri uwo mubabaro w'uburwayi nari ndimo nagiye muri koma mara igihe kingana n'iminsi ibiri ariko aho ngaho naho nakure imiyerekwa cyane ko hari ubutumwa twagiye dutambutsa ku macana agiye atandukanye amenyesha icyo Imana ashaka ku itorero ariko nza gukuramo ubutumwa bwiza Imana ashaka kugira ngo inyemeza mpamagarwa muri rya jambo riri muri Yeremiya igice cyaho cya mbere guhera ku murongo waho wa gatanu kumara kuvuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko gushyira ku mpanuzi w'amahanga ndavuga uti nyaboneka ko ndi umwana ntabasha ate kubivuga ntambwira ati rero abo nzagutuma ntuzaba ati kuko gukira ku mpanuzi miso yanjye no kubika no kurimbura no gutwika no gutera imbuto iryo jwi ryambwiraga cyane ko ni urugendo rero rwiyerekwa aho nazavuga mu gihe navuga kimbitse kimpamvu yanjye atumye mfata umurongo nyawo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ni umuhamagaro w'Imana yari impamagare kugira ngo nkivuge ariko gato cyane k'icyo nari ngambiriye muri njye no guhumuriza abantu mbabwira ko nange utarufite amahoro umutima nange utarufite ibyiringiro byo kuba nange natinya kuvuga Imana Imana nkimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza muri njye nakiriye amahoro ya Yesu Kristo kandi nakira ibyiringiro nakira n'icyizere cy'ejo hazaza kuri njye uko dushobora gusonza nk'abandi birumvikana dushobora kura amafaranga abandi birumvikana ariko inyungu nungutse ikomeye njya ntangariza nabiranya ntangariza nakoze b'Imana kuba narakire Yesu Kristo umwami ukizaho igingo ryanjye yampaye amahoro amen mpageze rero kakana inkubwiye ngo nigeze mfata igenda senga nigeze kwivuga gato ngo senga mbwira Imana ngo Mana yaba nari mbonye n'umusazi wambwira ngo mwana wanjye aho yo mpageze njya mbwira abantu ngo niba hari ikintu kibaho kibi umuntu udaha agaciro ijambo umubyeyi amwita riva ngo mwana wanjye hari abandi baryifuza bakanarisengera nge nigeze mfata igenda arisengera ngimana ngo mana basi nazahura n'umuntu wambwira ngo mahisana nazahura n'umuntu wambwira ngo mwana wa nazahura n'umuntu wambwira ngo ndagukunda sinzi impamvu utesha agaciro abantu bakubwira ngo ndakuzirika ndagukunda cyangwa uhitayeho nuko utazi igikomere cy'abayashatse bakayabura tukwiriye na gato gutesha agaciro urukundo werekwa n'umuntu wese ugira gute ukwitayeho aha rero igitumye Imana ishima ko wenda nicara hano ni ukugira ngo njye nawe twunguke kandi nkubwirira ijambo rime nagambiri muri uwo mwari guca mushuti muvandimwe ongera ugirira Imana icyizere ongera ukunda Imana bidasanzwe rukundo warwaye akagera kuri etape yo gupfa bakanatangaza ngo agiye gupfa bikabyarangiye Imana yaje kubana nawe mu buzima bukomeye irandengera impa ijambo impa ubutumwa ibana nanjye rukundo wa wundi wageze kuri etape yo kumva yakiyahura kimara kwakira Yesu Kristo umwami mukiza mu gingo bwanjye yampaye amahoro yabanye nanjye arankomeza ntago nakubwira ngo wera ngo ugifite amahitaje cyane ko arabaza bo bavuga ngo ngewe ikigaragaza ko Yesu yangiriye neza no kumva etaje yampaye randi kuruza nge ntaye mfite nta etaje mfite kandi ntabwo igitumye mbivuga suka ubuhamya bwanjye bwa ngo ndi mu bandi ni ukugira nkubwire inshuti muvandimwe njyewe nawe wari uri gucamo Imana iri kumwe nawe komera kuko ahishemo umugambi w'Imana ayo marira uri kurira nabivuze neza harimo ubuhamya bw'ejo
uri umuntu Imana itatakaza, uri umuntu w'agaciro nshuti, wikigirana, wikihemukira. Niki gituma umutima wawe utakariza Imana icyizere? Igitumye mpagaze imbere ndikubwira aya magambo ni ukugira ngo wumve ko Yesu niwe nshuti nziza idahemuka. Yesu niwe nshuti nziza idahana. Yesu niwe nshuti, niwe mujyana wisikini namukunde ngo no mu rupfu murajya. Haleluya. Inshuti n'imiryango byaguta, umuryango waguta, awiringiye baguta, umugabo yaguta, umwana wagire kugise yaguta, ariko Yesu ntabwo yaguta. Yesu ni mufasha utabura kuboneka mu byago no makuba. Kandi abamwiringiye bose ngo yabahaye ubutware bwo kwitwa abana b'Imana. Kristo halazo de kefo brena sikada. Lestufini mandekreta. Kristo niwe wenyine ujya wo muri gikomere cyo mu mutima kandi yakikomora ntanagucyurire. Uzi ko umuntu aguha ejo mu gitondo agucyura eme? Uzi ko umuntu akagushyiraho inyuro? Akagushyiraho inyuro. Akaravuga ati kubageze hariya singeze bamugejeje. Agatangira karambi kucyurira cyane abantu bose bakabimenya. Ati ati kuba rwose yicaye hariya ninge wahamye. Ariko icyo dukundira Yesu ni inshuti idahana. Muri imbyarimyereza ngo amahoro Yesu abantu be agira kagero narondore. Hallelujah. Ajya humuriza abayafite ntayata ntago yayakurwaho. Nuze guhumuriza abantu, nuze guhumuriza nshuti zanjye, nuze guhumuriza petit frère, nuze no guhumuriza bagenzi banjye bagiye baca mu buzima bw'ubupfu. Amen. Nkubwire ngo Imana iragukunda kandi kwitanga. Hallelujah. Kandi Imana igufiteho umugambi. Kandi Imana ntumva ntabwo izaguta, ntabwo izagutererana. Ijambo ryambwiye ngo ibasha gukora cyane ibiruta ibiruta ibyo dusaba. Haleluya. Zonimande kistaye ngo nkuko imbaraga zayo zidukoreramo. Haleluya. Imana irabibashije kandi Imana ishimwe. Imana irabibashije. Haleluya. Yo umva Imana irabibashije. Ibyo uri kubona bikuremereye, ibyo uri kubona udafite igisubizo, ibyo uri kubona nta muntu n'umwe wabigusubiza Imana irayibashije. Haleluya. N'ikimenyimenyi igiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Haleluya. Nduva umwuka wera ndiho. Imana igiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza kandi abakwanga n'abakuvuga Imana igiye kukumara umubabaro. Ndabona uyu muntu arumaze igihe kirekire arwaye, ndi kumva Imana igiye kukumara umubabaro n'ukuri. Kandi Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Haleluya. Emi ni muri ubwo buryo rero Imana yaje kumfata irankomeza mu myaka 12 narinkubwiye. Nza kwakira impano y'ubuhanuzi, Imana ibana nanjye ikorana nanjye, ntangira guhanura. Ibyo byo tuzavuga ikindi gihe. Yari ifite impamvu n'ibindi. Ariko narinkubwiye ngo naciye mu mabaro njye ubwanjye nari narihebye ku buryo ntazi ko nta wundi muntu wabana nanjye. Nari narihebye ku kigero cy'uko numvaga ku isi nta wundi muntu wankunda. Narebye ku kigero cy'uko numvaga hari igihe nazaga nanambara n'umwera ntunankwire. Ibaze hari igihe kimwe nigeze kubera inzara. Ariko mureke iby'inzara uzi uko hari igihe kimwe sinzabyibagirwa nari ndi ku ishuri nsenga Imana y'ibira ngo Mana nguko wambabariye koko, wambabariye koko nanjye nkabwa kugashyushyu umva ukuntu kamera nkabwa kugashyushyu agashyushyu de. Ibaze ariko iyo ugeze kwa Yesu agashyushyu abo umva abana nawe icyamuye umuntu akumva ko kwa Yesu ho birenze no kubishyushya. Afite imbaraga zinahumuriza kandi zikiza n'umuntu ibikomere by'imbere. Haleluya. Hari ibintu bitatu navuga ku uyu mugabo witwa Yesu. Ikintu cya mbere, Yesu namukundiye, ntabwo ajya agira ishyari. Ikindi cya kabiri, Yesu namukundiye arazirikana. Ko ni ukuri. Ikindi cya gatatu namukundiye akiza ibikomere byo mu mutima. Haleluya. Namuvugaho byinshi. Uzi ikindi Yesu mukundira? Yesu wa Nazareti. Ikindi Yesu mukundiye we yarabyivugiye ngo nige nzira. N'ukuri. Ikindi ni ukuri n'ubugingo. Nta uzajya kwa data mujyanye. Mbega umudendezo w'abantu bazabana n'Imana. Haleluya. Mbega umudendezo w'abantu bazegerana n'Imana. Uzi ko so wanyu yakuraga inzu cyangwa etaje ariko atakuraga ubugingo. Ariko Yesu ko bivuga neza ngo umva ninge nzira. Is the truth and the way. Ni nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta uzajya kwa data atamujyanye. Haleluya. Icyampa ayo marira yawe ukakura amaso ku bantu. Njya mbwira abantu ngo ntabwo uriya muntu uri kubona ukuvuga nabi, uriya muntu uri kubona ugutuka ntabwo ari we. Akantu saro kazi
uzi ko abana afite ibitekerezo byabo babitwaye bitwaje mu bantu babitekereza mu bantu ariko atari abantu atari abantu ntabwo ari umuntu uri kurwana nawe uwo muntu kuri ni DNA ntabwo ari we uwo muntu ukoroga ntabwo ari we yewe Yesu we haleluya ni igihe uzikije ni uri kurwana nacyo nicyo uri kurwana nacyo iya barusobanuke ko umwanzu ufite ari igihe nikimenyimenye Salomo yarabyanditse mu bwirizo cyo cyabitatu ngo ari igihe cyo kurira ari igihe cyo guseka rwose uziko iyi ni igihe cyo kwangwa hakaba ni igihe cyo gukundwa ikinatangaje hari igihe cyo kubimfubye hari igihe cyo guhoswa haleluya estifodra umva hari igihe ari kumanda afashijwe Yesu we amen hari igihe cyo guteranywa n'imiryango haleluya ari kwa ni igihe cyo kugarukirwa ukuri uzi ko hari igihe cyo kwitwa amazina ntavuga ngo icyo ntazina yandi ariko hari igihe cyo kwitwa my son uribaza iki nashimiye umugabo Yesu rero mpageze cyagikomere nari mfite cyo kwitwa mwana wanjye mpageze rambwiye ngo mwana wanjye yo my son nzabana nawe sinzaguta sinzaguterera arabikwibwirira nzajya ngukomeza ni koko ndafashijwe nzajya ngukomeza nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kuri buryo ko n'ukuri zone makita ariko gukiranuka kwanjye kwera amen dushimiye imana kuko twageze imbere twarakomeretse haleluya tuhageze iragendira tubyibushya imana ihimbaze dushimiye imana kuko ariyo yomora ibikomere haleluya reka mbisoreze ku ijambo ry'imana nisome ubundi nzagaruka ni karibu ndabyemeye kandi turanezerewe ku bwawe urakoze nukuri ni gake kantu ugibwira abantu nange kubukambwenda neze amen nukuri nekambire uyu muntu wanje udukurikiye muhanurire mwiri jambo umva ku ntijambo rimbwiye zaburi ya 40 niyo ngiye gusoma kandi ndikumva iri jambo rimanutse n'iryo buhanuzi ngiye guhanura ikire cy'ubuhanuzi kiramanutse nukuri ko iyo mwijuru mira Yesuwe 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 umva Dawidi kuna bivuze ijambo riraryoha 40 Zaburi ya 40 haravuga ngo nategereje Uwiteka nihanganye umva ikindi antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye kandi ankura mu rwobo rwo kurimbuka no mu byondo by'isaya hashira ibirenge byanjye ku rutare hakomeza intambwe zanjye kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye niryo shimwe ry'Imana yacu haleluya benshi bazabireba batinye biringira Uwiteka yo warabyumvise se umva gatanu ngo hahirwe uwiringira Uwiteka kandi ntahindukira bibone cyangwa byubagize ntiwumva gukurikiza ibinyoma we gatandatu Uwiteka mana yanjye imirimo itangaza wakoze ni myinshi kandi ibyo utekereza kutugirira byose nabyo ni byinshi Haleluya hari huwabigereranwa nawe nashaka kubyatura ntibyagira gute ntibya no kubirondora ntibyancobo ntibyakunda byaruta ubwinshi ibyo shoboye kubara mvugira ngo amen amena ahantu uri tera haleluya ntakintu haleluya nokure mana we tera haleluya amen haleluya reka mbwire umuntu ngo tegereza Uwiteka wihanganye tegereza Uwiteka wihanganye gukora uyu murimo bisaba kwihangana Haleluya. Gusenga bisaba kwihangana. Iyo wavuganye n'Imana bisaba kwihangana. Dawidi arabyiraga ngo nategereje Uwiteka. Nihangana. Nawe ategera ugutwi. Gusenga kwa. Ndafashijwe. Yumva gusenga kwanjye. Maze ngo ankura mu rwobo. Uzi ko hari inzovu badushyizemo. Basi ko dupfuye birangiye. Ariko dushimye Imana kigiye dukura mu rwobo. Haleluya. Mu rwobo rwo kurimbuka. Imana ishimwe. Bega imana ni igitukura mu rwobo rwo kurimbuka zote and hosi hayefo natekereje Uwiteka nihanganye tegereje Uwiteka wihanganye imana izabana nawe imana ntabwo isaguta mu bibazo byose uri uzategereza soani ntacyo azakumara uzategereza imiryango ntacyo izakumara uzategereza abakora ntacyo bazakumara ariko nutegereza Uwiteka wihanganye umva ikintu ijambo rimbwira ndavuga ngo uwo muntu azaba ameze nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi iba ibyacu ntibyumva ibyo ni jambo icyo azakora cyose kizamubera cyiza haleluya ijambo riraryo icyo azakora cyose kizamubera cyiza
mubaro wa uri gucamo mu ntambara uri gucamo nari nguzanije mu gihumure nari nguzanije mu cyo gukomeza tegereza uwiteka wihangane kandi gato nakubwiye muri uwo mubaro uri gucamo habitse mu mugambi w'Imana amina sinya wikiheba ongera ugarura Imana icyizere cuti muvandimwe ahari warize birananirana kubwo kukuroga ahari urarwaye nta muntu ufite wakwitaho ariko ucyumvira ijambo mutsimo wawe nukomere ongera ugira ibyiringiro reka nkubwire waruzi ko warugeze ku kiciro cyo kumva utanakorera Imana ukavuga ngo igihe nayikorera iki yampembye reka nkubwire nukuri Imana irirahiriye Imana no kugutabara nukuri Imana irirahiriye ikumbwira nkubwire ngo humura hari Imana igihoza lasivo hari Imana igirengera hari Imana ifite ubutware umva ngisi nibirimo byose nibyo witeka iryo ni jambo kandi ngo ibasha gukora ijambo nyine vuzo cyane ibiruta ibyo dusaba yesa gumugisha humura amen komera shikama bari muri kumwe na Rukundo Emmanuel ndagukunda mane guhumugisha bari nkuzana ijambo ry'ihumure amen nubundi nimirange ya telefone kugira dusenga Imana dusengana abantu bahumurike banakomere wakivuze ko twaganira 0768 87 8880 reka dusenge kubwira ijambo ry'Imana amen turagushimye uwiteka turagushimye nyakubahwa nari nkubwiye ngo mwami ubwami bwawe nibuze hano hantu kandi Imana aba bantu wabitaho wabarengera abadukurikiranye imitima yabo urayizi kandi urayishoboye nubagiye neza ubahamara umutima uyu muntu wumvaga yakiyahura numvaga ubuzima bw'umugoye yongere yizera Imana twagiye tubona imirimo y'Imana twagiye tubona gukora ku Imana twagiye tubona Imana ikiza twagiye tubona Imana irengera twagiye tubona gukora ku Uwiteka kandi imirimo y'Imana yacyariho nshuti muvandimwe humura Imana igufiteho umugambi kandi ukomeze uyizere ijambo ratubwiye ngo nategereje Uwiteka tegereza Uwiteka wihanganye na wazagutabara Imana izakuremera ishimwe Imana ntabwo izakureka resala bene de ketala mayasi yes ntabwo Imana izakwibagirwa iragukunda ntabwo yaguhana cyakora urabona ntawe ufite wakurengera ariko Imana izakurengera kandi kwitayeho ejo ni heza humura komera murakoze Imana ibahumugisha Shalom.